mbona igisubizo cyanyuma nuko njya kwiyahura nkava mu buzima ndabyibuka ndamanuka ndagenda njya hano kuri Nyabarunga aho nga wambutse bugese ngo mpagere mpagarara kuri iriya beach mvuga ngo ngiye kwijugunyama umva ikintu cyandokoye njya kubona kano gacupa k'amazi mbona katuruka hariya haruguru kiberangura kiberangura kamanuka numva umutima urambwiye ngo nawe ukigwa mu mazi uriberangura nka kuri uko mpagaza gutya ndakareba kamanuka kiberangura ndakareba kanyuraho munsi umutima urambwiye ati nawe uranyuraho munsi gutya ugende kuri narabirebye asubira inyuma niruka navuye hariya niruka ndinda ngera Kanombe ngo ngende nsanga umwana naye namusize mukingiranye ugazirwana umwana yicaye aho ngaho yicariye ku buriri yifashe uko ku myaka ingahe ine ndamurebana warandeba yimereye uko umwana turarebana mureba mu maso jyewe none uko turi kurebana ndaturika amarira aramanuka kubera iki naramurebaga nkibuka uburyo mama we yapfuye nkibuka uburyo nanjye nari mushize nkibuka noneho amarira aragwa umwana arandeba apo yakubona mba nariryamiye arandeka muri uko kuryama hari mbabazi zikomeye twagiriwe na Yesu hari ubudinzi bukomeye duhaga buri munsi ntidufite gutinya habe na gato kuko ubuzima bwacu buri muri we haba mu byago ndetse no mu makuba aturindishi babazagira amamara wa mamare amamara wa mamare tumuhereze icyubahiro haleluya amamara wa mamare Mamara wa mamare amamara wa mamare haleluya tumuhereze icyubahiro umwami tumwamamaze unyara kandi tumwamamaze haleluya haleluya mba numva nariri ariko nagira ngo nkubwiye ubuhamya reka mbuvuga akantu gato ko ngiye gusoza kuko ngiye buryo iyo natangiye ni nkaho mba nanashoboye ubundi isomo icyanditswe tugihagararemo ubundi dusenge n'abandi baze bavuga aho agace bashoboye kuko Kristo ni we muntu wenyine nabonye watsindiye isoko ryo kuvuga reka nkubwire inshuti yanjye ibyo bakuvuga ndebere uwo muri kumwe mu ndebere mu maso umumpera ubuhamya umumbwiye ngo ibyo bakuvuga ni iby'akanya gato bishopu bahinduye amagambo byo bakuvuga nubwo bakuvuga ukwezi kumwe ntibakuvuga amezi abiri nubwo bakuvuga amezi abiri ntibakuvuga umwaka nubwo bakuvuga umwaka ntibakuvuga imyaka ibiri umugabo umwe witwa Yesu niwe tuvuga mu gitondo tukamuvuga saa sita tukamuvuga nimugoroba umwaka ugashira abantu bagapfa bamuvuga abandi bakavuka bamuvuga Yesu niwe watsindiye isoko ryo kuvugwa ibihe byose byo bakuvuga n'iby'akanya gato ubukene bwawe n'ubw'akanya gato umuntu yakena mu gitondo nimugoroba agakira waba uri kurira amarira uyu munsi ejo ugaseka Pastor John nabararanganyijemo amaso mbura umuntu wababaye ku rwego nk'urwo nababayeho nubwo baca umugani nyine ngo agahinda kamenwa gutyo ariko Pastor John narababaye utambona nseka ni ukwiha amahoro ku myaka 20 ndabyibuka nibwo nakoze mariage nambikwiye impeta 20 ndangije kwiga mbonye akazi keza
ariko ndebera muri kumwe mumbwira ngo Imana ikumpera akazi hari ibintu gahindura kumereho ku mafaranga aka mafaranga hari umuntu yakeneye hari umuntu yakeneye Imana iyaguhe iguhuze n'uyakuzane kuko bijya bisoboka niba Imana ishobora kuguhuza n'umuntu yohereje kukubwira icyo Imana ivuze ndatuye ngo muri iri teraniro Imana iguhuze n'umuntu ukuzanira icyo Imana ikoze Imana iguhuze n'ibyawe mu izina rya Yesu mbonye akazi keza mita nshaka kobwa mwiza cyane Vanessa she's called Vanessa yitwaga Vanessa ndamwibuka turakundana ugahe gatoya tuba twibarutse umwana mwiza w'umuhungu inzobe nziza cyane Ivan John Rave mvukuntu namwisa ariko abantu baje kumbwira ngo uzamwite izina ry'ikinyarwanda ubimbaje ndavuga nturacyabya ati sawa haleluya nibyariye umwana udahari mwisi izina udahari ngo ni impindure ngo ni mwite ngo haleluya John Rave Ivan niko yitwa nanjye amazina njya nyatekereza aho nkongera nkayasubiramo hari n'igihe ananira kuyasubiramo aho nkavuga nti nta kibazo narakwisa wa muhungu wanjye we haleluya mwana arakura ibi ngiye kubikubwira iki ndashaka gukomeza umuntu uri hano ufite ikintu kiri kukugerageza nasomye ijambo muri bibiliya rirankomeza rirambwira ngo ntabwo ariko bizahora ku bantu bategereje Imana siko bizahora basi nkubera umuhamya siko bizaho madamu ndabyibuka nari mfite akazi keza we keza kamemba amafaranga rwose meza atuma mbumugabo w'umunyacyubahiro igihe kimwe mukozi twakoranaga agakora amanyanga baramwirukana nk'ibi byose bisanzwe mukoresha wanjye twakundanaga nk'agati gakubiranije y'ikinyarwanda arambwira ati mu John warebye umuntu mukorana muziranye ko nkuzanira abantu bakakubera abandi mita nibuka niga secondaire hari umwarimu ugenda kuriya mu itorero rya Anglikana hari umwarimu wakundwaga mu makanisa yose hanyuma kubera ko nakundaga gucuranga ndi n'umuhanzi nkunda kuririmba akajya njyana nkaririmba mbere yo kugira ngo abantu bamenye wa mugabe wangiriye neza utuma amenyekana impano yanjye ndagushimi ngeze mu mafaranga ndamwibuka maze kumwibuka njya kumureba ndamubwira nti ibintu byahindutse nibutse neza wangiriye ngwino hano mu kazi kandi namuzanye aje kumbera umuyobozi turicarana mu kazi muha gahunda y'akazi uko imeze mbwira madamu wanjye tujya kumwakira n'umudamu tumukorera ibintu byiza iyo ndi kuvuga ibi ntabwo mba ndi kurata icyiza nakoreye umuntu oya ubwo mba ndi kuguha ubuhamya nakubwiye ngitangira icyo wumva mvuga kitagufashije urekane na cyo si cyawe ahubwo ikigufasha ari cyo twa mugabaraza turakora n'ukwezi kwa mbere kwezi kwa kabiri umudamu wanjye akundana n'uwe nk'agati gakubiranye mu kwezi kwa gatatu mugabo ishyari riramwuzura atangira kunteranya n'umuyobozi mukuru tukajya tujya inama twamara kujya inama agaca ruhinga nyuma akajya kuvuguruza ibyo twavuze yewe nkibwira ngo mpagaze mukuri w'ibyo twavuze kumbe batangaje ibintu reka nkubwire umuntu ugukunda satani yamwinjiyemo urukunda gukunda yakwanga urwango rurengeje urukundo yagukunda kandi umuntu kwanga imana yamanutse ku buzima bwe yagukunda urukundo rurengeje urwango yakwanga biterwa n'imana yo mwijuru iyo yahinduye amateka manishim gusenga tubikora bidafatika ariko gusenga bireme bifatika gusenga ntabwo bigaragara ariko gusenga havamo ibigaragara tumuzamurira icyubahiro zamura haleluya gusenga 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 ndabyibutse mugabo arancunga bose wanjye umva ibintu byambayeho impamvu mba nkubwiye ibintu byose ni ukugira ngo umenye uko witwara mu kazi urimo niba ari amanyanga urimo uyareke niba ari ibizima ukora wongeremo akabaraga ariko ineza yawe imenywe n'abantu bose nk'uko bibiliya ivuga hari amanyanga twakoreye mu kazi bishop ayo manyanga ntabwo ari amanyanga yicisha umuntu ariko amanyanga yose ni amanyanga
mba nicaye ko nari nzi ibintu byo gukora umuziki nka kuriya kandi nzi no gukora ibyuma nkuko byapfuye nkabirepa ndebyibuka itorero twari duturanye rya DPR ibyuma birashya biba ngombwa ko bashaka umutekinisiye bantumaho bantumyeho rero mbwira umugabo ndamubwira nti rero wa mugabo turiyicara na tugina ndamubwira nti rero dore mbonye kiraka kandi boss urabizi abakeneye ko twirirwa ku kazi kabone nubwo waba ntacyo uri gukora ariko ukabuhari rero naguhamagara umubwira ati nari mpari hari aho ngiye gatoya ariko sindi buze ku kazi ndaza saa saba mbanze nkubite kirakiraka umugabo ati sawa tubyumvikanaho neza abafashe telefone ahamagara umuyobozi aranarira muyobozi John buriya ni umugome nuko utabizi ikinda kazi yarakanze kandi muyobozi nirirwa ntakukanga kunyumva amarira agahitagwa n'ubu ngubu muhamagara yakubwira ngo ari ku kazi kandi amaze icyumweru cyose atahakandagiye kunta nabeshya umuyobozi byari bimaze kuba tumaca afata imodoka avaho i Kigali araza mushuti wanjye sinjya nkwibagirwa yari afite urufunguzo rwa biro yanjye araza akingura biro imodoka abayishyira kure aho ntayibona umva ibyabaye ariko ma urahishura ako kanya umuyobozi aba yicaye muri biro y'iwanjye saa tatu aba arampamagaye kuri telefone John urihe ndi ku kazi ndi ku kazi kandi ugampamagaye yicaye muri biro yicaranye na wa wundi njyewe ndi kuvuga bimwe twapanze kumbe hari ibindi byapanzwe ntabizi ndi ku kazi arambwira ati reba kuri fayiro ya nimero 11 na nimero 9 na nimero 12 sinjya nzibagira ati ufotora amafoto y'abo bana uyanyohereze kuri WhatsApp ubwo mba ndatangiye alo ye aro wako kanya mpita nkupa mu gukupa mba mfashe n'ubundi mpita mpamagara wa wundi baricaranye ndamubwira numva ibibaye umuyobozi arampamagaye kandi ambwiye ibi ngibi rero ukuntu ugiye kubigenza fotorera abo bana numara kubafotora unshyirireho kuri WhatsApp mpite mbimuhereza ati sawa aba arabifotoye ahita abimpereza ako kanya nanjye mbisundikiye umuyobozi mpita muhamagara aro ni ibibazo rezo network zari zibaye ibibazo reka nkubwire abakubwira ngo aro mwarimo muvugana ntukagire ngo nuko rezo zicikiye hari behind are nabiboneye hari imwe na rimwe hari igihe uhamagara umuntu kugira ngo abone uko akwikiza akavuga aro inshuro igihe wumva agahita akupfa ngo rezo ziracikiye byabereye kuri iki nakubwiye icyo nkubwire si ibyo numva nyabandi ni ibyabaye ku buzima bwanjye aha nawe uhigiremo isomo ayo manyanga nigeze nkora icyo gihe yo gupanga n'uwo ngo ngende wowe ntuzayakora ibi mba nkubwiye byose kugira ngo umenye abantu benshi bakunda kutubwira ibyiza imana yabakoreye ariko nta nubwo bajya akunda bakuvuga ibyiza cyangwa se ibibi satani yabakoresheje kandi nabyo bijya birema isomo ku mwana w'umuntu ngira ngo ndawutotse muyobozi saa sita barampamagaye uri ku kazi ndahari saa saba birageze mbamanutse nihuta amafaranga 200,000 nyamanukanye ngo manuke ngere kuri biro yanjye nturutse ruguru ya biro idirishya riraha ubwo urumva uri imbere ari kutwumva wa muyobozi wanjye abakase inyuma tubaduhuriyeho tubatwegamyaho rero dore ngo ndayavuga mana we ndavuga nti rero byari bindangiriyeho buriya wankoreye akantu gakomeye ari amafoto wa mpaye wankoreye ikintu gikomeye ni ukuri kose byagenze bite yampamagaye umuyobozi iyo utampara amafoto kari kambayeho buriya yabimenya ate ndavuga nti okay reka ninjire nkora akazi neza cyakora dore 200,000 bizanye akira 50,000 nawe ugende na madamu murebe ukuntu mwigenza wakoze ese we yaguhamagaye yampamagaye avuga nti wakoze mba ndihuse fata urufunguzo kingura biranga nashyiramo urufunguzo nkabona byagenze bite ntakingura biranga mba ndirukansa njya kureba wa muyobozi avuga nti biro yanjye rega yanze gukinguka sinzi ibyabaye kumbi mu kugaruka muyobozi yakinguye ariko ntiyarangaza umuryango nagakoraho rimwe gusa hahita hakinguka ninjiye yewe we niba hari icyokere nabize mu isi cyokere kirabira ariko kibira napfuka ndavuga nti muyobozi I'm sorry ndakwinginze mbabarira na cya gihe naguhamagaye nivugishwa ngaro aro nijye wagukupye mu bintu Pastor Jones nzi kwisabira imbabazi nakosheje wamfashe nta bintu byo kuvuga ngo sinabishakaga oya ahubwo ndabisobanura nsaba imbabazi ngirirwa amahirwe umuyobozi arambabarira umuyobozi arambabarira ndangije fata igitambaro nihanagura ibyokere
ariko nitira umuyobaza amare guta sigarana na wawe abagana ariko nakumenye nagucishije miji kucyume muke biriya wabikoze ushake se kuki wankoreye ibintu nkiye se kuki utangiye kunkorera ibintu bibo oya bana nakwibuka ibihumbi 50 namuhaye haleluya mumbwirire ngo harije kwibuka bibaho ndabyibuka ragenda ariko uwo ntiyanyurwa bashakisha ibintu ashakisha utunyanga twishye bafata ibintu aho ku kazi barabyibisha babyibisha umwana twiganya muri kompasiyo baramubwira ngo azavuge kari jyewe bamuhaho ku mafaranga ngo agere muri gereza yiboka turi kuri kompasiyo uburyo twajyaga duhisha amandazi mu mufuka ibintu by'abanyeshuri namwe murabizi umwana nkamufasha amuhaga sukari akinywera yibutse iyo sukari twanyweye kuri kompasiyo aravuga ati umuhungu wacu jyewe ntago namushyira mu bibazo nk'ibi bamukubita inkoni imwe ati mundeke mbivugire neza ukuri babisobanura ukuri uko byakagenze bashakaga kumfungisha ako kanya nabwo mba ndabitorotse dushimira imana yankoye aho hantu nigira inama mu gitondo ngira madamu ndamuga tuzamuka i Kigali cheri turicarana tubanza tujya inama ndavuga ntireka sezera akazi sezera akazi ndacyari muto tuzabona kandi kazi arambwira ati nta imana iguha umudamu wo kugushyigikira takurwanya na nubu babaye basi aguhumurize akubwire humura komera shikama mudamu aremera tureka akazi ngabo ndamuhamagara sezera akazi neza mwereka dokimaze zose akazi ngasezera amahoro ngo hashire icyumweru kimwe yakumva mbona inkuru ingezeho kagambane karakomeza mumbwirire ngo imana iguhe inshuti yarwihishwa reba uwo mwicaranye mumbwira ngo iguhe inshuti yarwihishwa iguhe inshuti abantu batazi kuko izo bazi bazinyuramo ikindi nakwifuriza muntu nkurikiye na online nawe uri hano nuzajya ukorera amafaranga ndebera uwo muri kumumbwira ngo ntukarye wenyine nitegereza umubwiye ngo ntukarye wenyine ntukarye wenyine najyaga mpembwa amafaranga icyo gihe nkagenda nkirebera abantu duturanye nkirebera abayobozi nkirebera abantu tukisangirira kuri ayo mafaranga sinanywaga inzoga bo nkabagurira icyo bikenereye kuko sinigeze nzinywa ngo numve uko zime nta kintu nzi ariko tukagenda tukicara mu kabari bakanyihera fanta cyangwa amazi John nabayeho ninywera amata n'amazi bakinywera agacupa kabo nkishyu tukibera inshuti hanyuma umva ikibazo ahantu cyavukiye umugabo aragenda n'ubundi ajya kuri wa mubosi aramubwira ati John nasanze ahantu ari kukugambanira imodoka yawe bazayitega imisumari nibarangiza bakwice nibyo imipango yapanze umuyobozi kuko atarakinkunda yumva ibyo bintu nibyo aravuga ati kugira ngo uyu muswa nyice reka arije bumubanze atanga amafaranga mu gutanga amafaranga ayaha muri ba bandi twajyaga dusangira hava mumbwirira ngo imana iguhe inshuti yarwihishwa azaramburira arambwira ati twayabonye ariko ikintu nakubwira igendere ndagenda iryo joro nagiye niryo baje kumpiga iryo joro mbasize umwana n'umudamu umwana akiri gatoya yongeza aha rero amarira araza nubona ndize ariko amarira amaze gukama ariko sinzi ariko dushimira imana tuyihe icyubahiro zamura haleluya ababara adamu batangira no kumutoteza babona bizabakoraho ibyo byose barabireka bahindurira mu kindi kintu cyitwa uburozi mwebwe ushobora kuba utazi ko uburozi bubaho ndaguha ibihamya by'abantu batatu baroze aribo jyewe umurozi nimba hari umuntu nanga ku isi ni umurozi wati mwangana umurozi aho uri ndakwanga umurozi umurozi uzi ko wiyubakira inzu ikuvunnye akayikwirukanishamo kajya gukodesha usize inzu wubatse muroza gutandukanya n'umugabo washatse cyangwa umudamu washatse akabatandukanya kompuriti umurozi atuma udaheka kandi warashatse kajya ubyara upfu umurozi muroza kwirukanisha ku kazi biro yawe kandi ntiyicarwemo n'undi kaberaho ubusa gusa ariko ukayihaguruka umurozi ahubwo imana ikurinda umurozi damu barabumuhada babasange kuri biro bamukubita agafanta burimo akimara kuyinywera agafanta ururimi ruhita rubyimba buzura mu kanwa adamu arataha bazobera baravutse kuri telefone
Adam arampamagara arambwira ati sheri mwiza ndikumva ibibazo bivutse ntabwo meze neza ntabuga ntubaye kise mukuntu si meze neza si meze neza uko tuvugana kuko ariko kagenda kumbe njya kumva numva ndi kuvuga haro aroye ndakupa ngo nongere mpamagare mpamagaye haburu wanyita ndategereza nk'amasaha atatu numva barampamagaye ngo madamu ntameze neza ndavuga what's wrong kumbe umurozi yarakoze akazi adamu ndamanuka kumureba ndaza duhita tujya ku bitaro hano kuri hopitali Nyamata manishimwe munsi wa mbere ndamurwaza madamu ururimi rwari rwaruzuye mu kanwa josi ribyimbye tabasha kuvuga ariko agaca amasiri niba hari ikintu imana nabonye ndebera uwo muri kumwe mumbwire ngo ikora uko ishaka mu bumana bwayo mana ikora uko ishaka ubishaka utabishaka ikora uko ishaka mu bumana bwayo gusa hahirwa uyiringi kuko yaravuze ngo ibyo nibwira kubagirira ntabwo ari ibibi kugira ngo mbare mu mutima w'ibyaka kanya ndetse n'ibizaza reka nkubwire nitaye ku kintu uri kunyuramo icyo ari cyo cyose ibyo imana yibwira kukugirira si ibibi ahubwo ni ibyiza munsi wa mbere ndamurwaza biranga munsi wa kabiri biranga ninjira muri gahunda yo gusenga damu ndamusenga nkajya ndarasenga hano ku pitari Nyamata nahanditse amateka ndasenga nkararasenga ndabyibuka haje umudamu twahasanze amaze iminsi itatu agera ku munsi wa kane ngakeneye kubyara akajya muri sare ibise bikaza abaganga barangaraho gato ibise bikaba biragiye ntibari bumubage bajya kuvuga ngo bari mu bubage ibise bikaza ariko mwabadamu umwe indira ariko harya niyo baroze iyo bataroze ntibyara umudamu inda ya muri akahinduka nk'umutuku akongera agahinduka nk'ubu inda yewe baroze damu indira murya baganga babura uko babigenza hari igihe abaganga babura uko babigenza kandi barize rangije babwira umudamu baramuga ati hariya hari umugabo wirirwa se akarara se mugenda asengera uyu muntu kuko turi kubona ibi bintu birimo ibishitani nta wamenye baza kumbwira ako kanya mba ndihuse nari nuzuye imba mumbwirire ngo ajya wuzura imbaraga zo gusenga iyo wasenze utinyuka ibigutera ubwoba iyo wasenze ushirama iyo wasenze unyuraho abandi batanyura iyo wasenze ubona ibyo abandi batabona iyo wasenze ugira amahoro abandi babuza iyo wasenze tambuka mudamu ndamwitegereza ndamureba abandi bahari ndambura ikiganza ndavuga se byagenze gute urakunda ye ndavuga nti naturi ijambo ndavuga nti mana ni wehe ubikoze kuko igihe cyo kubyara kirageze ngaho nabyare mu izina rya Yesu bari baze ngo ndasenga mvuze induru nk'uko nahoze mvuze induru ndi gutabariza umudamu wawe nkoraho ukunda naturi ijambo numva ijwi rimbwira ati kirabaye ndababwira nti mu kanya gatoya arababyaye ntambuka nanjye ndisohokera bari baze ngo ndasenga ibikomeye bya he mumbwire ngo ikore uko ishaka tambuka ndatambuka nyiri muri parikingi ndi kugana aho umudamu wanjye yakumva numva umudamu akuruye amakoti inyuma akuruye ndahindukira mbona ni umudamu wa wa wundi uri aho ngaho utwite barankurura abana ngo garuka ndaza ndavuga nti ariko mana nawe uri umugome ubuse uyu mudamu mukozeho ahita apfa none n'uwanjye agiye gupfa ubuse mana ubu nzakore nawe uri umugome ntangira kwitotoma reka nkubwire iyo uri mu kigeragezo niyo igisubizo kije ugira ngo nibikwica ntwara hakinambutsa duhita dusanga umudamu arabyaye ngo nitegereze ndebe mbona arabyaye ndavuga nti niwe umubyaye te nige abaganga baraho ariko akana bagati kubera iki akana kari gapfutse ishashi mu mutwe isasi gapfutse barampamagara ndaza ndakareba ndavuga nti numva ijwi rimbwira ngo itanga kubyara ntabwo yananirwa gutanga ubuzima ako kanya nta n'ibyo kwambara gagewe si ndi umuganga negera yasashi nyikura ku mutwe w'umwana hari n'uruhande rumwe rw'ugutwi singa rwe bagira ngo rwomokanye n'uruhu ariko isashi nyikuraho gewe Yohana nta kintu natinya iyo ufite imana iyo usenga utinyuka ibyo abandi batinya iyo usenga aho abandi baburiye amahoro ugira amahoro abandi baburiye ubuzima ugira ubuzima iyo usenga aho abandi babuze kwihangana urihanga iyo usenga nta kindi cyagushoboza kugenda urugendo uri gucamo usibye gusenga atambuka ndirukanka
kandi ubwo kwirukanka numvaga Imana iremye igitangaza ndagenda ndapfukama ku mudamu wanjye haleluya wa mana we urakoze kuburiye uri yabyaye ubu rero uyu nguyu we nta nubwo naramburaga ikiganza gusoya ahubwo nanamukoragaho ahubwo nkanamanuka gatoya kugira ngo mwongerere nakuka kuko numvaga nuzuye imbaraga ndasenga mana mukize uko byajuriya nujya hitakira uko ndushaho gusenga madame akarushaho kuremba mumbwirire ngo ikore uko ishaka ngasenga karemba ndabireke munsi wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu wa gatandatu wa karindwi munsi wa karindwi madame nari naraye mwaturaho amagambo akomeye tumeze neza mbona yatangiye kuzanzamuka ariko atarabasha kuvuga njya kubona mbona umudamu mwiza Vanessa mese mwibuka we abarandembuje arambwira ngwino ndamwegera kone namubwira ati kira sheri wanjye hari igihe usenga ukavangamo n'iby'urukundo kubera iki reka nkubwire niba hari ikintu kijya kinezeza ni igihe ndi gusengera sheri wanjye ntabwo mbabeshya yega amasengesho abaryoshye mugezeho muvuga n'amazina nkavuga abana azabyara nkavuga n'uko azababyara mbese ndabirema nkajya muvuga ku buryo mutumbira ahubwo ko mwibutse mbigirene duha Imana icyubahiro kuko turi kwa data wa twese uri mu ijuru ariko ntukave mu rusengero udasetse warakajwe ni duhereze Imana icyubahiro zamura haleluya kongera tuzamura haleluya zamura cyane haleluya kwa kanya mudamu arangiza mfatano ku matwi yombi akurura agahanga ke agashyira ku gahanga ka mudamu akajya abumbura akanwa akavuga ariko ijwi ntirisohoke reka nkubwire ibintu yavugaga ko nge ndabizi ndabyibuka yambazaga ibibazo akambwira ati sheri karame meze neza warashatse rwose warankoye se cyane nakubyariye akana n'ayo magambo twari kumwe arabyitegereza arambwira ati se ko mbona ngowe kandi ukaba uri umugabo wanjye wantaba reka nkubwire abantu murashoboye abantu turashoboye ariko dushoboye bike mumbwirire ngo ntabwo ushoboye byose n'ikimenyimenyi nazi wawe nshonje ukangaburira nkarya inzara igashira nazi wawe nananiwe ukampa igitanda nkaryama nkaruhuka ariko nazi wawe ntabyara n'ubundi ngataha ntabyara kubera iki ntutanga urubyaro mumbwire ngo urashoboye ariko ushoboye bike sheri ko ndi mu marembera wantabaye ndi umugabo ndakomeye mumbwire ngo cyakora ntiworoshe nyine urakomeye duhereze Imana yacu icyubahiro mudamu ndamureba aho ngaho ni kwa mfata akankomeza avuga wantabaye ndeba mu mutima nkavuga ntiwantabaye nkabura icyo gukora kandi ndi umugabo njya kumva numva amaboko arayarekuye mu kuyarekura numva abaganga umuganga aratuye ngo nuriya nawe arapfuye nasanze umuganga navuga ntuzabeshye uzabeshya ibintu yuwe gupfa ntagapfuye nkahita ngaruka baravuze ngo urapfuye nibyo wapi muga uvuze ibiki hari igihe ugera mu kigeragezo kikakuyobora ko kanya koko baje kureba nanjye noneho nitegere kuva nabaho Pastor John nibwo nari mbonye umuntu apfa nabiboneye ku mudamu nashatse ndamureba nuko umupfa amera ndamureba marira aragwa noneho mpita ngera ku rwego rw'aho umubabaro unyuzura umutima nkatangira kuyoborwa nka televiziyo iyo umuntu yambwiraga ngo ngwino nahitaga nza nihuta yambwira ngo genda ngahita nsubirana yambwira ngo icara ngahita nicara kubera ikigerageza ndabyibuka nicaye ku ntebe nkatitira nkashiduka nicaye hasi nahubutse ntabizi bakanterura bakongera bakanyicaza ku ntebe numva ibintu bibaye bitabaho kumva ibyabayeho hari n'ibintu ugira ngo urarota kandi ubyicayemo ako kanya nibwo Pastor John natangiye kurwana icyitwa intambara y'ubuzima njya kubona mbona mabukwe iryo joro nibwo mama yari yatashye atahanye umwana mabukwe aje gusimbura mama njya kumva intambara rivuga ngo umva musore kuva nabaho nibwo narimbibonye hamagara nyoko atuzanira umwana mwa bantu mwe mwicaya dore twabaye inshuti kuko nababwirije twahurira mu muhanda twahurira he ijambo bita nyoko sindi kumva nzirana naryo mundebere mu maso umubwira ati basige ubyubaha uvuge mama nyoko ni ikirundi ni igitanzaniya ni igiki umva musore hamagara nyoko atuzanira umwana ndeba muri telefone ndebe nimero y'icyo kintu ndayibura tereka muhamagare none haransobanurira ndahamagara
ndamuhereza ngo bavugane ibwo bwa mbere nakumva ababyeyi batukana imbere y'umupfu hey umwana nuwacu we undakaba yifashe nkuko mubonye rero umwana wacu apfuye none murashaka kudutwarira umwana umva ndi nawe umwana n'uw'umuhungu wacu reka nkubwire ijambo utaruzi harimo n'abantu baririra ibintu bitari ibyabo ndashaka kukubaza nterinda mama yarahari papa yarahari mabukwe yarahari none uwo nitwundiraga aratashe akana umwana n'uwacu muvugishije ukuri umwana yari uwana hari igihe abantu baririra ibintu bitari ibyabo ndababara ntangira urugamba rw'ubuzima ibi byose bigira ikintu bikwigisha kubigendanye n'ubuzima uri gucamo ahari waba uri kuvugwa n'abantu bakakuvuga n'ibintu utanatekereza uretse no kubikora utanatekereza urwo rugamba ukaba urwicayemo ndababa akindi cyaba mabukwe ntiyigeze aza gushyingura umukobwa we kubera agahinda ibyo byose byabaye kubera iki hari igihe ugera mu kigeragezo n'ibindi bigeragezo bigahamagara kugira ngo ukunde uve ku Mana ariko Bibiliya yaratuye ngo abazi Imana yabo aleluya tuyizamurira icyubahiro ngabo bantu bazakomera kandi nibamara gukomera bazakora nta nubwo bazakora utuntu duciriritse bazakora iby'ubutwari ntabwo bigeze bavuga ngo abazi gucuruza cyane no abazi Imana yabo kabone nubwo kuri iyi saha waba warubatse urugo rugasenyuka ariko ukaba ukifite agaciro ko kumenya Imana kabone nubwo waba utarabona akazi ariko ukaba ugifite agaciro ko kumenya Imana igitondo kimwe wakora eshwa ibyo butwa yizamurira ibiganza tuyihe icyubahiro zamura haleluya abazi Imana yabo bazakomera ntuzareke ntuzatandukane n'Imana ya Mana ishimwe kigeragezo ngihagararamo ndishingurira nyine hari igihe ugera mu kigeragezo babwira amakuru mutari muzi igihe ugera mu kigeragezo bikagusaba kwirwanaho na Yesu wawe imiryango ikaguta inshuti zikagenda ubuzima bugahagarara Pastor John ngo tumare gushingura mama nawe yaramaze kwakira umujinya ukomeye umwana atakimukeneye nkibaza ndamujyana umwana w'amezi 9 Pastor John ko nta mabere ngira ndabigenza gute ariko hari igihe ugera mu kigeragezo bikagusaba kwirwanaho na Yesu wawe fata umwana shyira mu mugongo nzamuka i Kigali aho hantu namenye icyitwa isi reka nkubwire ugifite akuka ugihumeka ubuzima burahinduka ntuzihebe ntuzarekane n'Imana igitondo kimwe watungura abantu muzamurira icyubahiro zamura haleluya ugifite umwuka ugihumeka Bishop ugifite akanya ko gusenga ko guhamagara Imana ibyo gusa reka ibirwana birwane reka bavuga bavuge komera ku ntwaro yitwa gusenga kubera ko abasenga iyo umuntu asenga arahishurirwa iyo umuntu asoma ijambo arasobanukirwa acana nabo reka bakuvuge igihe kizagera bahindura amagambo reka bakurwanye igihe kizagera indwano zabo zihagarare wicarane nabo kandi musangire mumeze neza irwanaho yego ubuzima bwo guheka umwana we umwana naramuhetse kugeza aho umwana yanyaraga simbimenye nkabimenyera mu nkweto natambuka gutya amazi agashibuka nkibaza imvura yaguye ryari kumbi hari ibintu nigeza numva bishyushya bimanuka simbimenye mu nkweto hari amashuri uzigishwa n'icyitwa ikigeragezo ayambe Pastor John niho hantu navumbuye icyitwa ababyeyi ababyeyi murarya uziko aribwo nabonye yuko umubyeyi agaburira umwana ariko umwana agaha umubyeyi agahaga mbere y'umwana ababyeyi ko nabavumbuye Pastor John nta hantu na hamwe mama yigeze anyigisha uko baheka umwana no mu mashuri nize na segonderi ntibigeze babinyigisha
ariko nafashe ndabyibuka nafashe ifoto ya madamu n'ubu ndayifite nyikoreshamo masque nyikoreshamo igifoto kinini madamu ari guseka hanyuma rebo rebera technique nigishijwe n'ikitwe kigeragezo ngafata umwana nkamukikira amashati yanjye ndetse n'udupira twose dufite intoboro hano ko muri icyo gihe ngafata bibero nafasha mata nibwo namenye ngo iya mata uyafasha ukayateka ukayaha umwana icyo gihe atwika umwana mu kanwa bisaba ngo ubanze uyateke arare ejo uzayashyushye mukwaha nafataga bibero nkayishyushya mukwaha akazama agashyuhe nkakikira umwana nkambara ya masike nkafata bibero nkacishamo hano gatoboroka kaza nkatameka umwana nkajya ngira gutya akagira ngo ni nyina byahe ibyo sinigeze mbyiga mu mashuri nize nabyigishijwe nikigerageza mumbwirire ngo mu kigerageza uriga umwana arakura nafataga igikombe cy'igikoma gishyushye mama nkuha makuru igikombe cy'igikoma gishyushye ngafata ikiyiko narangiza nkacikira umwana nkakoramo nkayora ikiyiko cyuzuye ujye uyora agace suyora cyuzuye narangiza nkajya nshyira mu kanwa nsunika ngarura ngubwo ngo ndi kumuhoreza hasigaraho dutonyanga tubiri nkamutameka ngo biraho nayoye ikiyiko cyuzuye ukabona utametse udutonyanga ikindi gikoma kigiye ha narabimenye ibyo nabibwiwe n'icyitwa ikigeragezo niyo makuru nago fata biswi iyo uyifashe urapfundura kari agasashika ukuramo agapiyese kose ntabwo watamira gace utamira akabiswi kose ushyira mu kanwa ngo uri kumukacangira ngo umuhe ibinoze iyo hasigaye mu kanwa akabiswi usunikisha ururimi usune none se akana k'amezi icyenda akagira amatama yajyamo iriya biswi yose wabaye narayiryaga nasigarana utwo nkasunika ngo biranoze ikigeragezo kigeragezo nicyo cyanyigishije ibyo cyo gihembo nicyitwa abantu abantu mu gitondo kimwe bazagukunda banakuzeho rwose ariko ntuzatangazwe ikigoro bakuvaho wese ariko nubwo bimeze gutyo harahirwa umuntu ugifite imana muri we harahirwa umuntu ugifite inzira z'igisiyoni mu mutima ibyo byose biraba nkomeza kubabara mu urwo rwego mwana ndamuheka umva amakuru namenye y'ukuri imana ikintu nayikundiye bishop nemeye nkavuga nti yini imana igaragaza icyo turi cyo igahisha icyo tuzaba cyo ncurangira ndirimbira abantu jyewe numvise akaririmbo erega mana icyo ngukundira nuko utameze nk'abantu wahishe ibanga ryanjye nawe kure y'amaso y'abantu ariko mana icyo ngukundira nuko utameze nk'abantu wahishe ibanga ryanjye kure y'amaso y'abantu niba hari ikintu imana yakoze imana yahishe ibanga ryawe nayo kure y'amaso y'abana baba mu yandi magambo imana ijya igaragaza icyo umuntu ari cyo ariko igahisha icyo azaba cyo imana ijya ikugaragaza umaze imyaka ibiri itatu utabyara ariko ibizi ko iguhishe mu rubyaro imana ikugaragaza umaze imyaka itanu ufite diporoma akazi karabuze ariko ibizi ko izaguhindura umukoresha igihe wabonye akazi imana ijya ikugaragaza uri mu marira ariko ibizi neza yuko izakugira usavinga ibyishimo mu bana imana igaragaza icyo turi cyo igahisha icyo tuzaba cyo kandi amakuru naguha icyo uri cy'aka kanya ntabwo ari cyo gifite agaciro igifite agaciro ni icyo uzaba cyo tuyihereze icyubahiro niyo umuntu agusuzugura agusuzugurira mu cyo uri cyo aka kanya ariko mana warakoze guhisha abantu icyo nzaba cyo ubu imana ibahishuriye yuko nzubaka etaje nshobora kurara mpfuye ahubwo irabihisha ikazabigaragaza nyicayemo bamwe bakajya bagese byagenze gute menya yibye menya agiye ikuzimu menya agiye uzi impamvu yahisha ibanga ryanjye nawe kure y'amaso y'abantu imana igaragaza icyo uri cyo uzi ko imana ikugaragaza urugo rusenyutse ariko ibizi yuko izongera ikakubakira urw'icyubahiro uziko imana ikugaragaza bakwirukanye ku kazi uziko imana ijya ikugaragaza abantu bagutaye inshuti zakuretse
arikika. Hallelujah. Reka tuzamura hallelujah. Zamura kandi hallelujah. Iraba. Mwana ndamurera ndabyibuka najyaga mfata umwa ngiye ku rusengero nkamuzishura nkamurambika ha ajya kuri piano ngacura materaniro yarangye nkajisha umwana ngata reka kantu kabaga ajya ku modoka z'abakire uri yabakire ndabakunda ahubwo reba no mwicaranye umumbwire ngo wakoze kwicarana nanjye mufata mu kigano nyemerera duhaguruke ku maguru yacu mbabwire Imana irampishuriye none fata mu kiganza wo muri kumwe mumbwirire ngo ndumukire wejo hazaza mumbwirire ngo mvi kiganza cy'umuntu usenga mumbwirire ngo kora mu kiganza cy'umuntu wavuzweho n'Imana mumbwirire ngo kora mu kiganza cy'umukire murebe mu maso umubwire ngo wakoze kwicarana n'umukire ge ako nta mukire uraha ngatere haleluya ariko abantu bakunda kwiyaturaho ibibi gusa dore igihe navugaga ubuhamya bw'ukuntu nafushije bw'ukuntu nandi kurira amarira mwese mwari mwifasha kwitama mwababa ikigiye kunsetsa ngiye kugera ku byiza nabwo mugume mubabara kubera iki abantu bakeneye guhora bari mu buzima nyine bubi ubwizi iyo bwaje ngo tukabuvuga ngo biravuga ngo twirariri mundebere mu maso mumbwire ngo maze Imana iguhe umwirariro mwiza mumbwire ngo ikumere umwirariro mwiza Muzabona umuntu bishop atanga ubuhamya ngo wamusengeye Imana imuha imodoka naza hanga hari kubivuga bavuga ngenge ugasengo byari bikwiriye yazaga kurati iyi modoka mu yandi magambo ko cyage hagenda n'amaguru mwavugaga muvuga ngo ni kaguru kimukundi ibi igihe yari ari mu buzima bubi urugo rwasenyutse bumva guseka ari sawa ariko ubonye rwiyubatse umujinya urakwije mumbarize ngo unezezwa n'icyo ubundi wowe igiki kikuneze ariko tuzamurira Imana icyubahiro abadafite ishari tuzamurira Imana icyubahiro hongera uzamure haleluya niba uzi ko nta shari ufite zamurira Imana haleluya kuko ni Imana ishoboye byose hongera rero murebe mu maso murebe harebe mu maso y'umukire ariko mwitegereza rero mumbwira ati rebana n'umukire wumva ndakwinginze muhobera hobera umukire yumve Imana yigeze kubwira ko izakwicazanya n'umukire uwo niwe mukire Imana yakuzaniye niwe mukire w'ejo hazaza niwe mukire waguhindurira ubuzima niwe mukire uri bugutware mu modoka ye niwe mukire Imana yaguhuje n'umuntu usenga uwo niwe uri buze kugusengera Imana iguhuze n'umukire Imana yaguhuje n'umukire zamura haleluya hongera uzamure haleluya wumvise umukire uko ahumeka warebye umukire ukwasa utanga ubuhamya ngo nturabona umukire bibiliya tubwira ngo ufite uwo mwana abafite byose muri we harimo byose niba wateraniye imana y'inkire ukaba wizeye imana ari umukire yizamurira haleluya kubera ko nawe iraguhindura umukire mu kintu mutari muzi bishop umva isezerano imana yaduhaye ngo rya abantu bubaha imana ni ibintu bitatu ngo umuntu wese wubaha imana amasezerano afite ni atatu ngo icya mbere ni ubukire ku muntu ufite imana ni isezerano kuba umukire icya kabiri ngo ni icyubahiro ku muntu ufite imana ukwiye ugomba kubahwa ngo ikintu cya gatatu ni ubugingo buhora isezerano ry'abantu bubaho imana ubukire icyubahiro ndetse n'ubugingo buhora tangira witoze ugende nk'umukire kandi ubu turi muhanuzi shakisha uburyo ugenda nk'umukire ariko imana igiye kuguhindura umukire tugiye kugenda dusenga ndashaka ngo dusenge isengesho iri sengesho risenga utambuka gira ibintu bitatu wabwira imana hari ikintu imana yahishura ku buzima bwawe hari ahantu yaguhagurutsa hari ahantu yakwicaza tambuka nk'umukire tambuka nk'umuntu waguze imodoka yawe tambuka nk'umuntu wubaha imana tambuka nk'umuntu usenga tambuka nk'umuntu udafite ubwoba ingororano z'abantu bubaha imana ni ubukire
mirire n'icyubahiro ndetse n'ubugingo buhoraho shakisha uburyo wagira ibintu ubwira Imana Imana iyo tuyihamagaye irumva Imana iyo tuyivugishije iratwumva Imana uyitabazira gutabara Imana iyo uyihamagaye irakumva hamagara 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 nasomye ijambo rirambwira ngo noneho hamagara hari uwakumva hari uwo mubera wakumva igutegeye ugutwi yibwira ibikugoye yibwira amarira yawe yibwira amaganya yawe yibwira ibyo uri kunyuramo senga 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 duhamagara Imana hari ikirere gihindutse hari abantu bagiye kwacira hari abantu bagiye kwacira akagari hari amasezerano yawe agiye gusohora ni kubona hari abantu inda zabo zigiye kuvuka hari uwari umaze igihe utegereje akazi ni kubona Imana igiye kuguhuza no guha akazi hari abantu badepoje ni kubona dokima zabo zakirwa senga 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 Imana yakuruye isezerano rya iragusohoreza isezerano abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi siyo utabasha kunyeganyezwa Senga, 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 yaguhura n'umuryango wa hamagara hamagara hari ibyo ukeneye ko Imana yakubakira hamagara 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 none hari uwakumva wahamagaye ababyeyi bira hamagara imiryango bira ariko hamagara Imana Imana ntabwo yaguterera Imana ntabwo yakureka senga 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 thank you Jesus urakoze mwami Yesu urakoze ko hari isezerano ushohoje urakoze ko hari abukinguriye imiryango urakoze ko arabukijije indwara urakoze ko ari amasezerano ya mu izina rya Yesu Kristo reka Imana yacu tuyikomere mu mashi reka ayo mashi tuyakomere Imana reka twongere dukomere Imana mu mashi ayo mashi reka twongere tuyakome zamura haleluya hongera zamura haleluya zamura cyane haleluya Mana ishimwe ngahongera wiyicarire gato hari cyo yankoneye umutima wanjye utazibagirwa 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 hari cyo yankoneye umwami hari cyo yankoneye umutima wanjye utazibagirwa mana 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 hari cyo yankoneye umutima wanjye utazibagirwa wibutse icyo Imana yakoze yizamurire haleluya ongera kandi uyizamurire haleluya ongera uyizamurire haleluya twibutse ibyo wakoze ma tukuramburiye amaho ndabyibuka izo struggles zose z'ubuzima zinyuramo buhamya bari burebure ariko ndaje subikiraho gaho kantu gato cyane ariko mana warakoze ibyo byose mbizengurukamo kubera ibyo bigerageza ankubwira ikintu kimwe nakoze kimwe kibi mu buzima kubera iyo si yankaranze ku rwego kubera ubwo buzima nasuzuguwe n'icyitwa abantu abantu bose baragenda bamvaho ndagenda mbigicibwa ndagenda nsa nabi ndagenda nangwa n'abantu niba hari abantu nshimira umunsi ku munsi bishop nshimira abantu mukorera Imana ikindi cyakare shimira mwebwe ababyeyi muri uko kose nicyo gituma umuntu ahava akagera akaba ari bishop mufitiye umwenda w'ibihe byose kugeza mpfuye kubera iki bishop Satan ni bumbyara mu buryo bw'umuntu yaranyitegereje arambwira ngo John humura iyo nkwitegereza uzaba umuntu ukomeye najya mbireba nkavuga n'abantu b'abagabo baresha narabamenyereye ariko we yabireba kubera gusenga
nshatse kukubwira iki abantu basenga babona ibyo abandi batabona Bishop akambwira ati John humura Imana izakugendesha maha igiye kimwe nibwo yambwiye ibintu ndarangira arambwira ngo uzagenda mu ndege ndaturika ndaseka ndavuga nti yaba wananyiheraga igihumbi kimwe nigurira ibiryo nkirira ariko ibyo biganiro ntabwo biri ku rwego rwanjye nginki indege indege umuntu udashobora kwishyura inzu y'ibihumbi 17 ngazurira indege ariko turashimira Imana hagati mu gusenga igaragaza ahazaza ibinyujije mu ijambo ryayo Bishop aranyitegereza akambwira ngo humura hanyuma ibyo mbirengaho gihe kimwe nabonaga ubuzima bwanze umwana musiga mu nzu ndangize John mbona igisubizo cya nyuma nuko njya kwiyahura nkava mu buzima ndabyibuka ndamanuka ndagenda njya hano kuri Nyabarunga aha ngaha wambutse bugese ngo mpagere mpagarara kuri iriya beach vuga ngo ngiye kwijugunyama umva ikintu cyandokoye njya kubona kano gacupa k'amazi mbona katuruka hariya haruguru kiberangura kamanuka numva umutima urambwiye ngo nawe ukigwa mu mazi uriberangura nka kuri uko mpagaza gutya ndakareba kamanuka kiberangura ndakareba kanyuraho munsi umutima urambwiye ati nawe uranyuraho munsi gutyo ugende kuri narabirebye asubira inyuma niruka navuye hariya niruka ndinda ngerikanome ngo ngende nsanga umwana naye namusize mukingiranye ugazirwana umwana yicaye aho ngaho yicariye ku buriri yifashe ku myaka ingahe ine ndamurebana warandeba yimereye umwana turarebana mureba mu maso jyewe none uko turi kurebana ndaturika amarira aramanuka kubera iki naramurebaga nkibuka uburyo mama we yapfuye nkibuka uburyo nanjye nari mushize nkibuka noneho amarira aragwa umwana arandeba apo yakubona mba nariryamiye arandeka muri uko kuryama nanjye sinza aho byanyerekeje pa mba ndaryamye naje gukanguka umwana yaryamye areba hepfo nanjye naryamye ndeba haruguru amaguru asobekeranye ngo nkanguke ndareba isoni ziranyica ndavuga nti mana nkora iki mbwiza ukuri nkora iki nibwo nafashe igihe bishop mpita ninjira mu gihe cyitwa amasengesho nibwo nafashe umwanzuro ndavuga ngo noneho ngiye kwiyahura ku Mana nkora amasengesho y'iminsi 14 ntarya ntanywa abantu bavuze ngo ntibishoboka uzi impamvu iyo udafite impamvu ituma usenga ntusenga yewe bishop ubona yewe narababaye narahumuye isi yarankaranze ubu nararize amarira yashizemo wapi ikikuriza cyaje warira ubu ndebera hagewe singa nseka isiko yambabajera ntabwo ye baba we ikigusetsa cyaje waseka n'ubusa imana iguhuze n'ikigusetsa mu izina rya Yesu iguhuze n'ikiguhumuriza iguhuze n'ikigukura mu kigeragezo ndasenga ku munsi wa 13 numva ijwi ry'Imana itantumyeho umuhanuzi ndi mu cyumba nsenga ijwi rirambwira ijwi rituje rirambwira kuri uyu munsi John urugamba urarurangije isezerano nguha nzongera kukubaka kandi nimpubaka uzaba wubakitse tumuhereze icyubahiro ayo magambo ngo mbumbure bibiliya mpita mbumbura iryo jambo irambwira ngo nzongera kukubaka kandi ni nkubaka uzaba wubakitse mbambonye isezera mu gutaha rero abantu barandebaga bakambona nk'umukene bakambona nk'ikintu kiraho ngaho ariko ndyambanye cyitwa isezerano kandi nabyijeje umutima reka nkubwire ntacyo bitwaye abantu bareke bavuge ariko umenye yuko uryamanye cyitwa isezerano ry'Imana kandi isezerano ry'Imana risohozwa n'ikintu Imana yakubujije dufite teme ivuga ngo urufunguzo rw'iby'Imana yakubwiye rubitse mu mufuka iwa naho hano ngiye gusoreza urufunguzo rw'ikimana yagusezeranije ntabwo rubitse ahantu ahubwo ruri muri wowe inda ruri mu mufuka iwawe nkimara gusenga ayo masengesho Imana yatangiye kunkoresha ibitangaza
Bishop abantangiye kuntoza kuri radio atangira kuntoza kuri televiziyo atangira kunyaturaha amagambo y'ubutsinzi dore ngabantu baratangira kugirira ishyari umukene uziko hari n'igihe ukene bakakugirira ishyari yega abanyeshyari bagirira ishyari n'umukene ariko umukene usenga haleluya haleluya umukene usenga angana nk'umukire wicaye mu bye kwiriki niba hari abantu bagira confidence na abantu basenga ikindi uziko iyo umuntu yuzuye imana yuzuye Yesu muri we amera nk'umusazi mu bintu byambayeho nabwo by'ubuhamya mbabwira mperutse ibi ni byambayeho nabyo rayo nagiye mu bukwe bishop nicarana n'umusazi ntabizi musazi turicara sinarimbizi twicaranye n'umusazi kandi yambaye neza njya kubona mbona umusazi numva nkomanzeho gutya nkomanzeho arambaza amandazi mwamaze kuyarya kanise ko mbona abantu bari gusaba bari kuvugira inka bagira ute ubukwe n'amandazi bihurira harangera arankoma ariko amandazi kutambwira mwayari barayazana rya abimbaza ari seriye ndangije nsa nk'umwimya amatwi ndatuza dore ngo umugeni azasohoke kuri yabasohora umugeni aje yambaye ibyera aba none aramfasha arankomeza arambwa ati aperi na leyo niyihiri butsindiye ibi nkubwira nibyambayeho aperi na leyo niyihiri butsindiye ndavuga nta ariko wa mugabo we bite nyine aperi none sa aperi ntuyibona kije nibwo umuntu yaje arankomanga arambwira ngo uwo ni umusazi mpita mbona umusazi mpita nigendera ubwo muvi iruhande mpita nsanga burya umusazi ni umuntu ukomeye kubera ko umusazi areba iby'abandi batareba abona iby'abandi batabona twebwe turabona umugeni akabona ape baravugira inka akumva amandazi kubera iki ni umusazi ibi bimeze nk'umuntu usenga ariko bishop ubwo muri kristu utasaze gute unyitegereza ukambwira ngo ndi kubona imana ikwicaze mu nzu yawe kandi bampaye piriya nyine subize ubwo utasaze ndi kubona imana iguhaye gukikira umaze imyaka icumi ntarubyara kavuga ngo ubonye umwana umubonye mumbwirire umuntu usenga abona iby'abandi batabona kuko ijambo ni ukuri iyo umuntu asenga abandi babona upfuye ariko wowe ukibona uri muzima abandi bakubona uri umukene ariko wowe ukibona uri umukire kuko ijambo ryaravuze ngo uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena abantu bakubona upfuye ariko wowe ukibona uri muzima muzima ni uko wuzuye kristo muri wowe yego gute abandi babona urupfu ukabona ubuzima ubuzima ni ukubera wuzuye imana muri wowe umuntu wuzuye imana atekereza nk'umusazi wo muri kristo kubera iki abandi babona ibipfu akabona ubuzima mbwira uburyo bishop yanyitegerezaga nta nubwo mfite ayo kugurira umwana amata no kwishyura inzu byanze ariko akambwira ndi kuba nuri umukire byahehe ubuzima iyo umuntu ari muri kristo areba iby'abandi batareba nicyo gituma ubona turaha gusenga reka nkubwire nushaka kuba wicaye hariya utwaye vewiti yawe waguze ibi nkubwira ni ukuri umuntu yambajije arambaza ngo ubukire ni iki ubukire nimba hari abantu nabonye ku isi b'abakire nanjye ndimo hajya bari bwabatondeke nimba baravuze icumi se bari bwakomeze nkubwire ngo ndacyari umukire nanjye nibatondeka bakagera ku mubare w'ijana uzarekeraho ntacyo bazakomeza batondeke mpaka nawe uzagera ku rutonde uriho ariko nawe uri umukire se nkubeshye bavuze abakire ku isi ngo icumi se bavuze icumi bonyine ubusuzine ushobora gusanga n'uwatariko mana ni nk'uwa cumi ni uko bagejeje ku icumi baba nabo babaye baruhutse bazakomeza ibyo ari byo byose nanjye bazangeraho nawe uri umukire bazi imana yabo nabakire bazakomera muri aka kanya urakennye nawe urabizi ariko rumukire w'ejo hazaza kubera iki uracyafite umwuka uhumeka ubuzima burahinduka ibi nabikubwira igiti John sinakabaye mpagaze imbere yawe ndi kuvuga ufite umudamu ufite umudamu umudamu wawe uramufite gutubwirizwa n'umupfaka bo hano gutubwirizwa n'umupfakazi ndashaka kukubwira iki ni uko ubuzima buhinduka
abantu banzi cyagihe napfushije banzi ndi kurira marira batekerezaga banavuga ko nange ngiye kurira nange ngiye gupfa nange ngiye gusa nabe ariko kuko ngifite umwuka mpumeka kandi kaba Imana yaratanze isezerano ngo ugihumeka ubuzima buba bwahinduka reka nkubwiye n'umuntu nkurikiye uri gutwaza igiturwa n'ibyaha upfa kuba ugihumeka wakwihana kabone nubwo twaba turi gusenga ukajya gusamana ntacyo bitwaye upfa kuba ugihumeka umunsi umwe Kristo azagusangayo si ngombwa ngo tukubwirize nawe ubwawe witegereza ubona uteye isoni nurangiza urambarare hasi uvuge ngo Yesu ndakwakiriye ntunyice mbabarira reka nkubwire Imana uku turi kubwiriza ubutumwa si twe twemeza abantu aho mwuka wera niwe ugusanga akakwemeza Mwuka wera jaye mezaba. Kandi bakeme. Mwuka wera gusanga mu gitandi wawe. Mwuka wera gusanga muri biri wawe. Akakubwira ngo nuko twaye imodoka ari kuri ikijura nawe urabizi. Uzi ukuntu mwuka wera ajya tuganiriza. Akakureba uri umupaste. Mwuka wera akakwitegereza nijoro. Avuga ati sha ubwiriza neza. Ariko mana yanjye uri ikiraya. Mwuka wera. Mwuka wera ajya kwemeza. Akakureba akakureba mukobwa mwiza. Ntari kuri makiya we. Hari mwuka wera. Hari kuziyo wimakiye. Reba nawe ukuntu busa. Ariko DC urakanyamagambo muka wera yagenderera umuntu dore iki kintu ngisubiremo hano ukwiye gutunga miri warebyire ma ufite zingahe mu rugo nimwe muhakane ufite zikora kimwe sengubeshe jewe mfite utume akamiri ware kandi nanjye nkaguze vuba ari uko ari muka wera ukansobanuriye ubundi mu busanzwe mu cyumbi wanjye ngira miri ware iyo nkanga tseko kuno ndi kwinanura nkitama ryahengamye ibintu bimeze kundeya muri miriwanga avuga ngo iyo nigera miriware kamwiti ni wowe iyo ndi muri dusha harimo miriwa ibisabune bimanutse ndarebe nkabona ibiri nkamanura amazi iyo ni miriwa zabirebe iri gusokoza imisatsi utangeho urugero byanga byakunda ufata kamiriwa rukareba iyo uhenga uyu ukabona biranga bikaza mu jisho miriware akubwira ati sunike miriware niyikuyobora hanyuma wamara kubitengeneza neza miriware kakubwira ngaho uri umukobwa mwiza uri umusore mwiza uri umumama mwiza ngaho sohoka ukagenda abantu bakwitegereza bakajya bavuga ati sha uri mwiza washokoje neza wambaye neza kubera iki na miriware yari yabikubwiye hari akandi kamiriware nakubwira rero ukwiye kugura na kamiriware kareba mu mutima uko wimakiye ukepia ugasiga agatiro ku buryo miriware kubwira ngo uri sawa ukwiye no kugira kamiriware gatunga mu mutima waba ufite ishyari akamiriware kakubwira ati hanagura waba ufite amatiku kakakubwira hanagura waba ufite ubusambanyi kakakubwira ngo hanagura ukageza ku rwego rwaho akamiriware ko mu mutima kakubwira ngo ngaho so kuri sawa waba uri imbere y'abantu bakavuga ngo uyu muntu ni mwiza ariko no mu ijuru Imana yareba bamarayika bagatanga ubuhamya bakavuga ngo uko asa ku mubiri uko bamwishimiye n'ijuru niko rimwishimi piye kugura kamiriwa kagira ibyo gahanagura mu mutima gutusoka wambaye ikote ryiza ubizi ko mu mutima uri umurozi merutse kureba kuri social media mbona abagabo bafashe bambaye udukostimu twiza we bibisamba ntiwamutandukanya n'ukora muri banki agakoti ni sawa n'agakaruvati ariko mu mutima ni uruyuko ni urusambo umureba aramusaba serivisi nyakubahwa wadufasha iki ngiki akababwira ati rwose nabafasha agakostimu ni sawa ariko mu mutima ni igisambo mu yandi magambo ko tukureba inyuma uri sawa ariko Imana yakwitegereza wapi kandi reka nkubwire ukeneye gukizwa abantu batareba naho abantu bareba kubera iki niba hari intambara ikomeye ni intambara umuntu arwana ari wenyine mutima ugushinze uri igisambo ukajya ureba nawe wareba koko ugasangura icyo kwiye kugira ibyo ureka kwiye kugira ibyo ureka Imana ikimara kunganzongera kukubaka kandi ni inkubaka uzaba wubageze yambwiye ibintu ngomba kureka duhita duhana amahame mu bihame nashyize mushumba nabwiye Imana ndabibwira nti Imana ndabibona rero ungiriye neza kandi ndi kubibona ko nzongera gushaka hari abakobwa babiri nshaka uzampe mumwe kandi nibo nshaka ntabi Imana irambwira nta kibazo nsaba icyo ushaka ndayibwira nti nutampa umukobwa w'umusirikare uzampa umukobwa w'umuzungu kubera iki hari ibintu nireferagaho uza ngo duteretane uri umupolisi menya ko ufe yirinze uza ngo uri umucuruzi wapi kubera iki mfite icyitwa isezerano
najyaga mfata ibihumbi bitanu nkava hariya mu rugo nkaza hano muri irisi handi nkajya hariya kibagabaga piripiri mfite bitanu igihumbi kingana ikingarura na bitatu by'agatasi k'icyayi nkanywera aho abazungu bari mbareba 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 mu bintu ntari narigeze menye nuko nabireberaga ku rusengero iwacu sinari nigere mbona abazungu bateranira mu rusengero iwacu nari nzi ko abazungu baba mu mahoteli nkajya njya kunywa gacyayi bicaye mbareba kandi nihitiramo reka nkubwire imana nikubwira ngo iguhaye akazi jya kudepoza utujye kudepoza usigare usengera dosiye yawe imaye akazi nibyo koko imana ijya igutumaho ikivuze ariko unakeneye yuko igutumaho ikikoze imana igukure mu cyumba ivugiramo ikwinjize mu cyumba ikoreramo kubera ko ibyo wabwiwe ni byinshi ariko yakoramo kimwe warangiza ikakunezeza umuneze uruta umubabaro w'ababaye umuzungu wa mbere mba ndamubonye turateretanye ngo nta cyongereza nzi impamvu utakizi ni uko udafite aho kugikoresha ngo ntuzi gusenga fata amasaha abiri ubigerageza urebe urasenga se ahubwo kuri bunasengera abandi ngo ntabwo uzi kujya icyongereza nkivuga neza icyo gutereta icyongereza urakizi ni uko udafite aho ukivuga ubwo nakoreshaga isi cy'icyongereza ayi love you ayi feeling you ariko mana we ariko ubu nkabura nako nkabura bona muterese tugapanga ubukwe twajya kwa muganga tugasanga afite ubwana jeba nimba ndafeyirinze tuvuga ntiwapi si umwe gusa mba ndahinduye njya kibagabaga muri piripiri muri kariya kabari ajyanywa agacyayi murabizi ko bagateka bajyayo kaye cyayi ka bitatu mbareba mba ndamubonye undi ndajya kumureba hero how are you kandi ubwo kiba kirangiriye ariko mana tuyihe icyubahiro imana yo mu ijuru tuyizamurire icyubahiro hanyuma ngo dupange ibyo kuzakora ubukwe yaraje mwana w'umukobwa mwiza ukuri arambwira ati ndi ku ishuri nigeze mpubuka ku gitanda nitura hasi bantwara kwa muganga basanga mu nda nangiritse bankuramo matrice ubu sinzigera mbyara cyakora tuzarera uwa namubwira nifite isezerano ryo kubyara wapfa ubwo ntukiri uwanyu biba nabyo birangiriye aho numva sinatuza njya gushaka undi nashakaga umuzungu undi mba ndamubonye mwiza cyane ariko nahuye n'ibibazo mana nawe bimaze gukunda telefone yanjye barayiba bakimara kuyibamara iminsi itandatu ntarabona akandi gatelefone aho mboneye akandi gatelefone ntegereza ko yanyandikira imyaka itandatu irashize n'ubu ngitegereje nimba azanyandikira ntabyo nzi ubwo nawe biba birangiriye aho mbonye ko mu bazungu byanze uhereye uwo munsi naturutse hepfo ku murindi hirya ugana indera aho nari ntuye nza gutura i Kanombe na Bugingo n'ubu tuyihe icyubahiro Kanombe habera iki hari ikigo cya gisirikare imana nigira ikigusezeranya shakisha naho ibyo kuvuga ngo uri ahangaha wapi bishop aguhanuriye ubukwe tangira ugende nk'umugeni witware nk'umugeni ureke gusamara ureke kuvuga ibidafashije vuga make nk'abageni wiha agaciro muntu naza kugutereta ubona ahumiriza umugati kanura neza tuvugane vuga wikanurishwa uvuga rutava mu kanwa ndabizi ko uzi kuvuga bwira iki kugenza ushira amanga ushira ubwoba uri mwiza muntu naza kubwira ngo uri mwiza umubwira ati ntabwo wibeshye nibyo ndi mwiza ahubwo komeza n'ibindi cyo kuza kubwira uri mwiza rwose na nijoro uba uri mwiza na nimugoroba uba uri mwiza cyangwa kunyereka mu gitondo ubyutse si ubwo waba uri mwiza wowe ntiwiyize uko ubusa iyo ubyutse shira amanga shira ubwoba baza bakubwira amagambo y'ubupfu ndatuye mwa bakobwa imana ibarinda abasore b'ibigoryi ibarinda abagabo b'ibigoryi bamwe bibiliya ivuga ntabwo ntukanye ahangaha nsomye bibiliya bamwe baza kukwangiza ibakurinde ntabwo ntukanye bibiliya niko ivuga hari abantu bibiliya yita ibigoryi mu mivugire yabo mu mikorere yabo ntabwo twabana ntabanje kumva uko bimera ubwo iryo ni ijambo ry'umunyabwenge panze umpe guha iki urabona twabana wowe nona ariko ntiyakire nyine inda yamara kujyamo ukavuga ati bugumye mu rugo tuzabanza tubitekerezeho wamara kubyara undi wamara kubyara uwo mwana ukazabona kandi aragarutse kandi ngiye ndi kumva amaherezo tuzakora ubukwe ongera umwe ukamuha akabyawe wa kabiri ukagira abana batatu iwanyu wibaza byagenze gute ukwiye kugenda nk'umukobwa w'umunyabwenge ku
kwiye kuba umusore w'umunyabwenge, kwiye kuba umugabo w'umunyabwenge, kandi abadamu nabo bibyo navuze nabo babaho. Imana ibakurinde mwabagabo, Imana ibaturinde, nabo barahari. None se nakwibagirwa isengesho Bishop yansenge uyu ndaje mbigereho undi soze niyicari byo byose kigeragezo tangije nibere kanombe bajya ntambuka mbareba bajya ku kazi abitegereza uko batambuka ndeba ku munsi wa mbere cy'umweru cya mbere ndamubura icya kabiri ndamubura icyumweru cya gatatu mbona bagiye kuri patrol mbona umukobwa mwiza ndamwitegereza ndavuga nti wa mana we hari umuntu mbonye mbonye umuntu natangiye kujya njya nigira gukora imyitozo nkina umupira w'amaboko ngo ndi muri siporo kumbi nifitiye ibingenza ndamwitegereza umwana w'umukobwa ndamureba ndavuga nti wa mana we hari umuntu mbonye byo ntataha ndabisengera muri uko kubisengera mumbwirire ngo dufite imana yumva amasengesho iyo twizeye iraha ayi iyo twizeye irakomeye mwana w'umukobwa ndamureba ngo mwitegereze mubwire iby'urukundo ubutaha ningaruka aha kuko ndashaka Bishop kuzagaruka turi kumwe aya magambo yoyo nzayavuga ahicaye ahari duhagararanye ahanga nyavuke noneho muvuga hibere niba hari umuntu nkunda mwisi nuri ya mukoka ariko yewe ahubwo amahirwe mugize mwibutsa ari uko nshoje kuko nari gufata akanya ko bwamutekereza mana we yego umukobwa mwiza ye baba we ribere ribi afana ariko mana imana irarema ika mutekereje ari uko nshoje mwana w'umukobwa atitaye cy'uko napfakaye atitaye yuko mfite umwana umukobwa utarigera ubyara umukobwa uri aho ngaho mwiza ukorera igihugu atitaye ibyo byose byambaye atitaye agasuzuguro nasuzuguwe n'abantu anyaturira ijambo aravuga ati muhungu mwiza ndebye muri miriwa niba hari umuntu uzi ko ari mwiza ariko we Pastor John mwiza niwe yabimbwiye cyo umwana w'umukobwa yigeze kumbwira ngo reba ukuntu rusa tiye kurutwe ndebye muri miriware mbona urutwe harambwiye ati yega ibitama bibi mbire nsanga mfite ibitama bibi ajya ngenda ndi mubi kubera iki umwana w'umukobwa aranyitegereza avuga ati wowe ubona uri size yawe n'urwo rutwe n'ayo matama ngendera muri ibyo ajya ndeba urutwe n'amatama abona koko ni bibi ariko umwana wanyeme harangije arambwira ati sheri uzi ko uri mwiza ndavuga uvuze ngo iki uri mwiza ndataha ngo njye muri miriwa ndabanza ariko ndongera ndamuhamagara sheri kongere tubisubiremo arambwira ati sha ufite amatama meza ndavuga nti ngaterera mu matwi hari ufite umutwe mwiza biterera mu matwi ako kanya mfata akamiriwa sinzi rwa rutwe rubaho rwagiye sinzi bya bitama bibaho byagiye nitegereze sanga ni mwiza satani ntakadusebye turi beza uri mwiza uri uw'igiciro gikomeye uri umwana w'imana uri mu bantu bafite isezerano ry'imana uri mu bantu bazaseka uri mu bantu bazubaka bakubaka urugo rw'agaciro kobwa arambwira ngo ndi mwiza ngiye muri miriwari isanga koko ntabeshya hari ibintu tugenderamo kumbi baratubeshye umuntu arakwitegereza akavuga ngo ntuzabyara nawe ukumva koko ntuzabyara nubwo wize wigiye ubusa ntuzabona akazi no kudepoza ugahita ubireka n'ubundi se ko bavuze ko utazakabona kubera iki yarakubeshye imana itanga kwiga itanga n'akazi imana itanga urushako itanga n'urubyaro imana itanga urusengero itanga na mwuka wera imana itanga ibyuma itanga n'abaririmbyi imana zamura haleluya ibyo imana ikora biruta iby'abantu bakora mwana w'umukobwa barankunda turikundanira haleluya haleluya ntakubeshya Bishop mu bantu bafite abagore beza sindimo impamvu ntanze urugero kuri wo urabyibuka ku munsi umwe habaye icyitwa Saint Valentin mwatumiye amakupure yose nk'uyu mujyi wa Kigali twari twicaye ahangaha nanjye namuzanye turangije turamba n'ababese ahangaha kuri Shiro TV Mountain siko biri prayer aha kuri Shiro iyo video iriho mudutondeka iriho ndabyibuka
hari umusore nimba icyo gihe ariko aherukaga gukora ubukwe ahita tubano wa mbere we bamurihira hoteli kuri Severant urabyibuka bamurihiye hotel ariko noneho nanjye haleluya ariko wa mana nubwo ntabaye wa mbere ariko mu ba mbere ndimo haleluya tuyihereze icyubahiro tuyihereze icyubahiro nanjye njya kumva mu ba kabiri haleluya badutondetse nanjye mba ndatambutse n'igitomati cyanjye tambuka tambuka na fande turi kumwe nkajya mvuga ntisha umufande n'umupasiteri bihurira hehe bihurira mu rugo bantu nabo bajya babyibazaho reka nkubwire ahantu bihurira kuko hari ibintu abantu bavuga nk'abakunda baba bavuga ngo ariko ubundi pasiteri na fande bihura bite tigewe simbyumva igisubizo nabaha nkibabwira singombwa ngo ubyumve singombwa none se abantu zajya wumva jyewe ntabwo mbyumva sinumva ukuntu yaba yabonye akazi n'uburyo yari umuswa n'ukuri jyewe simbyumva umva amakuru singombwa singombwa reka ng'urugero rw'ibifatika ibi nabisubiramo n'ikindi gihe nzabisubiramo ntubona ko tumaze igihe turi mu gihe leta iri gukoresha amasuku mu nsengero zimwe bakaba bashyizeho ingufuri uru rero kubera iki batarushyizeho ingufuri umva amagambo simbyumva sinumva ukuntu nahariye ababa batarahakinze umva ngo uhe igisubizo singombwa mu byumva tuyizamurire icyubahiro ibi ndabivuga nshize amanga si ngombwa kubera ko impamvu ni iyi iyi mana igiye gutabara kubera ko ifite byose mu biganza byayo kandi ikaba ishoboye byose ntabwo ari ngombwa ngo ibanze kujya kubyumvisha abantu ahubwo ibivugana nawe batabyumva ikabisohoza batabyumva ukabigenderamo batabyumva ukabibyariramo batabyumva ukabikoreramo akazi batabyumva ukabisengeramo batabyumva bakarinda bapfa batabyumvise turashimira imana ntabwo ibanza ngo ibyumvishe abantu ngo ibone kubikora sinibaza ukuntu naho baba batarahafunze jyewe simbyumva si ngombwa bazajya no kubaza impamvu hariya ko mutahageze tujya twarahageze none se jyewe simbyumva si ngombwa none se uvugishije kuri paste wowe uri kunkurikira nanjye ndimo ubu koko uragiye ku mujyi wa Kigali ndetse n'ahandi ntabwo numva ukuntu hariya bataha nyine ubwo urumva umujyi wa Kigali ndetse n'igihugu nyine uri umuntu uri aho babanze baze bakumvise bakubwire ngo se ngo na hariya ngo urabyumva neza tuhakinga wapi si ngombwa ngo ubyumve si ngombwa imana izajya ibigusezeranya batabyumva ibisohoze batabyumva ubyicaremo batabyumva kubera ko ibivugana natwe n'ubundi abantu batabyumva imana ishimwe haleluya ibyo byose byagiye biba mwibutse ko byaba ku muntu wapfushije nta kindi kintu cyashoboje muri ibyo bakobwa beza mbabwire basore beza mbabwire badamu beza mbabwire baba bari aha mu rusengero baba bari kuri online nta kindi kintu gitera umwaku usibye icyaha mubwire ibyo twavuga ibyo ari byo byose dore ngiye guhanura n'undi araje ahanure na bishop arahanura n'abandi barahanura kuva mu gitondo icyo ari cyo cyose kabone nubwo wakwicara mu byo baguhanuriye ariko ubizi yuko ufite ibyaha ubyicara n'amamarira mu yandi magambo ukeneye kwitandukanya n'icyaha n'igisa nacyo kandi ugomba kubikora aho abantu bakureba n'aho batakureba kubera ko ibyaha bitera umwaku uzi kubikora batakureba imana ikabigaragaza bakureba murekane n'icyitwa icyaha bishop ureba mvuze ko cyitwa icyaha bahise bakonja receive a breath kutavuga ngo receive ihana ibyaha usambanya urekure matiku urekure kwirirwa uteranya bagenzi bawe kwirirwa ubeshyabeshya kwirirwa urogesha ururimi buri kintu icyo ari cyo cyose rekura kwirirwa uvuga amagambo adakwiriye ku bakozi b'imana bagutoye ryari kuba umujaji bishop naragukunze gukundira ikintu kimwe ntabwo ujajinga abakozi b'imana bose oya nibashaka bayakome cyangwa bayihorere ariko iyo ntwaro urayifite umuntu nakurusha jya wemera mudamu uri aho aragutumira nta bindi ikintu kibahuza ni kristo mwamenye no gusenga mwine usenga
ari kuzumva abantu toya uriya anyuraha anyuraha reka nkubwire yewe uhagaze wirinda utagwa nawe waguye ntabwo imana yemera umuntu ko aramara byuka manishi ibyo wakoraga bitari bizima rekura amagambo uvuga tangira ugenzure mu magambo uvuga mu byo uvuga mu mikorere ya imana ishimwe haleluya tumuzamurira icyubahiro kandi nimba ugifite amaboko yazamura zamurira imana yacu icyubahiro icyubahiro kizamure zamura haleluya ngaho muhaguruke soma ijambo ry'imana ubundi muhite mwicara sosa Aho twagendaniye Yesu we niwe Yesu duterana niwe Yesu duterana gerageza usenge ikindi wongera usubiremo imbaraga Imana ibyo yavuze no kubikora izabikora nubwo ubona bitakunze mu kwezi gushize ariko ku kwezi nako nukwawe nubwo ubona bitakunze umwaka ushize ariko uyu mwaka nuwawe ibyo ubona utagezeho uracyari umukandida wo kubigeraho ndashaka ngo uhaguruke dusengere isengesho rivuga ngo kora kuri Yesu wumve ko hari ikibazo